Hello? Yes, Pastor Claude. Umeze ute se? Ko agira ngo uri wibereye mu rugora? Uri kuvugana na Babu? Yes, Babu. Bimeze bite se? Ni sawa. Warabuze bya hatari? Oya. Niko? Hano hari umuntu turi kumwe rero. Babu kumuyima. Hano hari umuntu turi kumwe yageraga ngo gusuhuze ngahe ndamuvugane Pastor Claude. Hello. Hello. Meze bite? Nawe neza. Arisa muvugana wamenye? Arisa. Yego. Arisa. Yego. Arisa wahe? Ndi mwajyamanaga nako kumwibuka. Aho ndi mwajyamanaga. Anyahakanye se? Anyahakanye? Yamuhamagara akumva ari ijwi ryanjye atakupa. Yamuhamagara akumva ari ijwi ryanjye ahita akupa. Nk'uko n'ubundi wabitubwira agahisa akupa. Ahita akupa. Ubusa amaherezo harya wari uri kumbwira? Akazi ngira. Ni akazi ukora? Uba mu rugo? Umuntu w'inkumuga na gutyo uba mu rugo? Muri ya minsi tukaba wakoraga akazi ko mu rugo? Okay. Ubwo birasa nk'aho nka bya bindi wari uri mu nganiza kuri telefoni? Okay. So noneho kugira ngo tubigimize kwa ko dufite iminota mikeya, ndashaka ari byo duheraho tubiganireho twumve aho byakemukira naho byanze gukemukira. Okay. Wakoraga hehe? Umeze neza? Witwa nde? Ariko uritonda. Uzi ko umuntu akurebye yabona uri nk'umuntu w'umusazi, ariko ndi gutungurwa n'uko ijwi riri kuva mu kanwa kawe ari rikeye. Biterwa n'ahantu uba uri n'abantu uba uri kumwe nabo. Ni ubwa mbere ugiye kuri kamera? Ibyo se ni ibiki ko wasize mu mutwe wawe by'akarongo mo hano? Ndagifite? Ongeri? Yego. Ndagifite? Agasani. Ndagifite se ubwo ubwo ni ibiki? Ubwo se iyo nyogosho yawe bayita gute yo ku mpande uko nguko? Cyane nk'iyi yanjye? Reka ngo umuntu akurangire. Ngongo iki? Jeannette? Iyo nyogosho bayita Jeannette? Jeannette. Ngaho. Ufite imyaka ingahe? Makumyabiri n'ibiri. Atangiye no kwisiga ibirungo? Simuze. Ese uyu muntu akuze yisiga ibirungo? Erega umukobwa aba agomba kuba ari natire. Nibyo umuntu akora. Ok. Wari utubwiye harya ngo witwa Uwimana? Mushimira Imana. Utuye hehe? Ipari. Ubusanzwe ukora akazi ko mu rugo kwa Pastor Claude? None se Pastor Claude yaguye mbaga angahe? Makumyabiri. Wagiye yo gute se mwamenyenye gute? Ni umuturanyi wandangiye kuri wabonaizanzeyo. Wari ubizi se ko ugiye kwa gukora kwa Pastor Claude? Ntabwo wari ubizi. Ukimara kugerayo noneho ukamenya ko ugiye gukorana na Pastor Claude, ugiye gukorana noneho n'umushumba, umuntu uba uzi cyane ibintu by'iyobokamana, wese wumva umeze gute? N'ubundi wari usanzwe usenga? None se kugira ngo noneho utandukane na Pastor Claude bwo byagenze gute? Cyangwa byo ni process ndende cyane? Icy'ingenzi wambwiye nshaka ko tuganiraho cyane, ari nacyo cyatumye ngutumira, ari nacyo cy'ikibazo ngira ngo wambwiye yuko ngo wajyaga uryamana na Pastor Claude. Ni gute utinyuka kujya uryamana na shobuja?
None se byagiye none se ni ari wowe nawe ninde wabwiye undi ngo turyamane ni wowe wabwiye so naza akakubwira ngo turyamane yarakubwiye ngo muryamane kugira ngo se ni iki wenda nk'urugero cyagendeyo kugira ngo yumve ko akwiye kuryamana nawe ni ukuvuga ngo yaragusambanyaga kugira ngo azakugire umudiyakoni none se wowe wumvaga koko waba umudiyakoni yego cyane kubera iki nese ubundi wari usanzwe ukunda ibintu byo gusenga uraza kwegereza mikoro udufashe kugira ngo abantu bakumve neza sibyo wari usanzwe usenga wabatirijwe muri edini cyangwa ntago urabatizwa umaje guca kenge uzamuraho mikoro gake aho ngaho umaje guca kenge noneho rero sasa ndashaka kumenya Pastor Claude nicyo kimenyetso se cyatumye muryamana kuba azagufasha ukaba umudiyakoni cyangwa mwaryamanaga n'ubundi bisanzwe atari ukuvuga ngo azakugira umudiyakoni akajya gufata nk'umwana.